Des sources militaires affirment que l'armée encercle les positions des terroristes du mouvement de 23 mars à Kilolirwe, à Burungu, Kichanga et ses environs. Il y a plusieurs capturés et des armes récupérées. Les affrontements sont en cours. Pendant ce temps, la formation se poursuit. La paix commence par la coopération. La MONUSCO travaille étroitement avec les forces armées pour renforcer leurs compétences et leurs capacités à protéger les civils des attaques des rebelles armés. Souligner à l'attention de l'opinion nationale et internationale que les vrais enjeux de l'agression de la République démocratique du Congo par le Rwanda et de la crise sécuritaire à l'est de mon pays sont économiques et hégémonistes. Aucun Congolais n'est dupe ni naïf sur cette évidence. Que tout le monde sache, hier, aujourd'hui et demain, aucune génération de mes compatriotes ne cédera ni n'aliénera un centimètre carré du territoire national à quiconque. Je disais donc qu'aucune génération de mes compatriotes ne cédera ni n'aliénera un centimètre carré du territoire national à quiconque pour y établir une colonie de peuplement ou d'exploitation. Comme je l'ai dit à la tribune de l'Assemblée générale des Nations Unies, nous défendrons l'intégrité de notre territoire, la souveraineté et l'indépendance de notre pays, quoi qu'il en coûte. Radio umwe umunsi turi kuwa gatatu itariki ya mbere z'ukwezi kwa kabiri umwaka 2023 tukaba twinjiye muri studio za radio umwe turi kumwe na Bwana Jack Barat mwabamwe twumva ngo musuhuze abakunzi ba radio umwe musuhuze abumva urimo rw'ikinyarwanda mu karere cyane cyane musuhuze na mu burasirazuba bwa Kongo kubera ko tubizi ko nabo bumvi ikinyarwanda kandi bakoresha ikinyarwanda nubwo bakomeje kurarwa bwa ntambi kurazwa rwa ntambi na ziriya ntambara za Kagame na DF yiwe ariko nkuko turi buze kuza tubyinjiramo mwafata umwanya mukabasuza bwana Jack Barat murakoze bwana François kuba munye na none kuntumira kuri radio yanyu bumwe kandi ndabashimira cyane kuba fata uyu mwana kugira ngo nawe tugezeho mukuru yo muri karere k'ibiyaga bigari kandi nshimire n'abari buze kudukurikira cyangwa ari kudukurikira kuri YouTube uyu munsi nabo mbashimire murakoze bwana François murakoze cyane tudatinze rwose turibuze kuganira ku ngingo imwe kuko ni ingingo tumaze iminsi dukurikiye na nyuma y'amezi agera ku 9 tugaruka mu burasirazuba bwa Kongo aho intambara twavuga ko ari bwo ikijya gutangira kuko iki cyumweru cyose gishize muri biriya bice cyane cyane aho bita muri za Masisi hariya ahantu hitwa Kicanga intambara ikaba ikomejemo ariko uyu munsi mu masaha ya kare cyane rwose imirwano ikaba yari ikomeye cyane ku buryo bavuga ko yaguyemo abantu benshi cyane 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 ngo hari Ramforo yari yavuye mu Rwanda bari baje kwa gatandatu ku cyumweru no ku wa mbere ngo bari baje ku bwinshi rwose ku buryo ngo indege za Skoi zabatunguye zigabasanga mu maposition atatu mashyashya bari bubatse kugira ngo baramforce Kicanga ariko indege ngo ikaba yabazindukiyeho mu rukerera ikahakora ikahasibanganya ku buryo bavuga ko haguyemo abantu benshi cyane kandi aho hantu izo positions zikaba arizo zari zirimo Rafita Yuma ari byaba masasu byaba abo bashyashye bari baje bitegurwa kubategurwa kujyanwa mu mayini tamwe namwe ndetse ngo nibiribwa ariko indege ikaba zaje kubatungura cyane aho zabaje kubasuhuza mu rukerera rwose ababikurikiranye ko bavuze ko ari imirwano RDF hamwe na M23 bakubitiwemo ku buryo inkomere ngo ari nyinshi cyane abapfuye ari benshi cyane abantu bakavuga bati izi ntambara nzo ziragira hehe cyane cyane ko izo ntambara zose kwari ugushaka kugumana Kicanga Kicanga akaba ari ahantu hari strategic
aho gije kuno munsi barwanira mu nkengero za kicanga mu byukuri cyane cyane nko bitazamwe so za kirirwe za burungu hari ya hose RDF ira hakubitiwe cyane biteye ubwoba ndetse byongeye no gusubiraho bita kishishe na bambo ariko bikaba bigaragara ko FARDC noneho irimo gukoresha imbaraga zikomeye cyane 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 ko noneho hari haje umusada uvuye mu Rwanda ni ukuvuga abandi basirikare benshi cyane bari binjiyemo byabayemo n'akarusho ko noneho hagaragaramo n'abaguye ku rugamba bambaye inifomu za Uganda bigaragara ko bari baje gutera inkunga iriya M23 ariko ni RDF turabizi hakaba haguyemo abantu benshi cyane none bwana Jack Barack intambara y'uno munsi nzi kubikurikirana umunsi ku munsi ni iki mwatugezaho ko ibintu wagira ngo noneho rwa rugamba abantu bari bategeje rujya rwajya gutangira murakoze bwana François intambara irakomeye muri kara karere FARDC irimo ira garura umutekano muri kara karere kandi irimo irarwana na M23/RDF ku buryo uyu munsi ibintu byari bikomeye muri kara karere ka Gicanga na les alentours nk'uko umaze kubivuga intambara imaze igihe kandi na President Félix Tshisekedi yiyemeje yuko uyu mwaka intambara igomba kurangira muri kara karere kandi akaba yarashyizemo ubushobozi buhagije kugira ngo ashobore kurwana na ziranyeshyamba teroriste ba M23 nk'uko umaze kubivuga nanone indege za Sukhoi zarashe za pozisiyo za M23 za Gicanga kandi hakaba habaye dega nyinshi cyane ku buryo M23 ubu ngubu iri yandi mbadande itari izi aho igomba kugana cyangwa se aho yahungira hari za pozisiyo nyinshi za M23 yari yakoze aho ngaho notama mu byara bitayima no muri za ntuza kuranforsa abari bahageze mbere ariko kuva ntuza FARDC ya nayo yakora contre offensive muri kara karere hari za pozisiyo zimwe na zimwe M23 yagiye itakaza ku buryo ubu ngubu bari muri situation difficile intambara iracyakomeye bwana François kubera ko nk'uko ubizi intambara ntabwo ari necessairement gusa mu basirikare iri muri politike iri muri communication iri muri za nivonyo zose zishoboka kugira ngo FPR ikomeze yikaze muri kara karere ariko nk'uko nabivuze bwana François mu bihe bishize iyi ni intambara ya nyuma bwana Paul Kagame ari kurwana kandi nawe arabona ko igihe kigezeye cyo kugira ngo acishe bugufi kandi amenye ko ingufu yari afite kera atari ingufu ngo agifite kandi ko Perezida Félix Tshisekedi yiyemeje kurangiza iriya konfli iri muri kara karere ni muri iyo kadere rero intambara igikomeza muri kara karere nk'uko ubizi bwana François Perezida Kagame ni umucancuro kubera ko ari umucancuro rero agomba kugira ntuza uko ashoboye kugira ngo akomeze agire isoko rye ryo gukomeza kugurisha ari amabuye y'agaciro yo muri kara karere ariko nk'uko tubizi kandi nk'uko turi kubibona ntabwo bicyoroshye nk'uko byari byoroshye mbere kuri Paul Kagame kuko kera yakoreshaga inzira za corruption n'izindi nzira zo kugira ngo abeshye abasirikare ba FARDC kugira ngo bamurekere inzira akomeze agere ku byo ashaka ariko ubu yahuye na resistance y'abaturage bo muri kara karere kubera ko ntabwo bagishobora gukomeza kwemera yuko bagomba gupfisha abana banyina abagore babo tuvuge muri makeya la population locale yahariye muri kara karere ubu rero hari autodefense iri kwiorganiza niyo mpamvu uri kubona ko intambara yafashe indi sura intambara ntabwo ari ikiri gusa y'abasirikare
ariko intambara inayo muri autodefense. Autodefense bishaka kuvuga iki? Bishaka kuvuga ko abaturage bamaze kwicwa cyane, bamaze gupfa nk'ibimunyo, ariko ntago bashaka kwemerana none gukomeza gupfa nk'ibimunyo. Niyo mpamvu bafashe decision yo kugira ngo barwane na M23/RDF inkotanyi. Rero bikaba aribyo byahinduye isura ry'intambara, kubera ko intambara yageze mu baturage, kandi abaturage ntabwo bazongera kwemera yuko hongera kuba na none le masakre nizo zahoze zirwa mu bihe bishize, kandi bashaka yuko umutekano ugaruka muri karakarere. Erega bwana François, tumaze imyaka hafi 30 turi mu ntambara, n'ukuvuga ko generation imwe yaratakaye. Hari abavutse batazi icyo bita amahoro, icyo bishaka kuvuga. Hari abavutse batigeze bagira ubuzima busanzwe nk'ubw'abandi bantu, ariko igihe kirageze kugira ngo umutekano n'amahoro ugaruke muri karakarere. Akaba ari byo rero twiyemeje kugira ngo turwanire kugira ngo umutekano n'amahoro ugere muri karakarere, kandi abaturage nabo bakaba bamaze kubyumva, akaba ari byo bari kurwanira. Impamvu uri kubona intambara za Kishanga na hariya za Goma zitari kuhagera, na za Masisi no mu tundi turere ibintu bikomeye cyane, ariko RDF izamenye yuko irantambara ntabwo izatsindwa, kubera ko abaturage biyemeje yuko bagomba gukora autodefense. N'ayo makuru rero niko bintu bimeze ubu ngubu hariya muri karakarere bwana François. Turacyarwana kugira ngo tugire amahoro, tugarure umutekano muri karakarere. Murakoze bwana François. Murakoze cyane. Tugarutse hariya Kicanga mu maposition ya Revitayo, mu position principale bari bafite yari yashyikiyemo umunsi wo ku cyumweru no kuwa mbere. Hari abasirikare bavuye mu Rwanda bari bakiri bashyashya batara distribuwa mu mayinite. Uko bakahageze bari benshi cyane, ibikoresho byari byinshi cyane, ariko kun Fides yabonye amakuru iriya siko ikabazindukiraho, hapfuyemo abana benshi cyane batanashoboye no kugera ku rugamba, kubera ko ryari ijoro, bamwe ryari ijoro rya kabiri baharaye, abandi ryari ijoro rya mbere baharaye. Bose amakuru dufite nuko Sikoyi yabatabye nduza ari ugutaba, kuko ari amabombe ya ziriya ndege n'ibindi. Twakwibaza ngo Abanyarwanda baba barimo kumva uburemere bw'abana babo ibibazo barimo guhura nabyo muri biriya bibaya bya Masisi, cyane cyane ko iyo tuvuze ko uri mu Rwanda n'umuntu ufite mu kirere ufite izo za Sikoyi, ntacyo icyo waba ufite icyo ari cyo cyose mu by'ukuri. Intambara sinzi ko umubyeyi wabyaye avuga ngo umwana we ni igihangange, ngo ari muri Kongo, ngo arimo arwanira Kagame n'abampatsi b'ibihugu biwe. Izi ni intambara naho zahinduye isura ku buryo bigaragara ko Fides aho baraye bidahindutse. Amakuru dufite ni uko Kicanga bayirimo bahubwo bari RDF/23 bagoswe, ku buryo abasigaye bafite ubusiyo swati yo kurwana bagapfa bagashira cyangwa se bakamanika amaboko. Ikigaragara cyo niba nta bihindutse, ejo mu gitondo tuzumva andi makuru atandukanye, kuko ahantu bari bagoswe kandi Ravitayuma naho bari bafite umusada, ibyo byose siko yabishwanyaguje. Bigaragara ko abari kuri oza barimo kurwanira kuri oza ranturu ya Kicanga hafi mu metro 5 sud-west, bari abantu mu by'ukuri kugumya barwana nta musada ntaki nta bitaniyo no kwiyahura, ndonuva ngo afite shuwe ebyiri kumanika amaboko cyangwa se bakarwana bagapfa bose bagashira. Iki kibazo urakibona gute, cyane cyane ko turimo kuvuga ko aba ari abana b'Abanyarwanda bari muri ziriya ntambara batigeze badesida, batazi niyo ziva niyo zigana, uretse Kagame ushaka kugeza abampatsi ibihugu na mafia ku mabuye agaciro ya Congo. Bwana François, kereka uri umusazi cyangwa se udashaka kumva ibintu ukuntu bimeze, ariko guverinoma y'u Rwanda iri kohereza bari abana kwiyahura. Bwana François, kara karere na karere k'iwacu ni iwacu,
kandi twiyemeje yuko amahoro agaruka muri karakare ira mikino Perezida Paul Kagame yahoze akina yohereza abasirikare muri Congo kugira ngo bajye gukora iriya theatre bahoze bakora ndakubwira yuko ubu n'ubwa mbere Paul Kagame yarwana intambara ari kurwana n'abaturage iriya ntambara ntabwo ari intambara gusa ya FARDC cyangwa RDF ariko ni intambara abaturage bose biguma imasisi Rutshuru bo muri kara karere nabo bashaka kurwana kugira bagarura amahoro iwabo none kuva ko bari determine kandi bamaze kurambirwa zira ntambara zose ziterwa muri kara karere sinzi niba Paul Kagame abyumva cyangwa se abayohereza hariya muri kara karere kujya bajye kurwana barabagugwe barabahima bariya bose abari kohereza ngo bajye kurwana batazi ibyo bari kurwanira ndumva baboyohereje kugira ngo bajye kwiyahura Bwana François ntabwo Kagame ashobora gutsindira ntambara nuko byagenda gute niyo yaba afite intwaro zimeze gute ntabwo ashobora kongera gutsindira ntambara ira ntambara ya bizira ntambara zose arwanye muri Congo cyazirwanye kubera ko hari regime yari maze kuba affaibli yari regime ya president Mobutu Sese Nguyen Ndoazaba hazaho regime ya Mzee Kabila nayo yarizanywe muri iyo tuju muri iyo ntuza muri iyo mouvement iyo ko iyo iyo mpinduka yari yateguwe mu mahanga kandi ikanyura mu nzira yo mu Rwanda akaba ari Paul Kagame wari manager wayo kugira ngo ayigeze ira projet ayigeze jusqu'au bout ariko urabona na Mzee Kabila ukuntu byagenze hazaho Joseph Kabila nawe wamukurikiye akaba ari bimwe na bimwe yumvikanye nawe kugira ngo bashobore kureba bashobore kugera kuntu bashobora gupartaja richesse zimwe na zimwe zo muri kara karere ariko muri ibyo byose umuturage wo muri kara karere nta kintu ya benefishyemo nta n'umutekano nta na development cyangwa se yageze muri uturere tw'iwabo kugira ngo bashobore kubaho neza bagira umutekano nabo bashobore kohereza abana babo mu mashuri ngaharakomeje ari gushora intambara zose z'ubwoko bwose muri kara karere ariko ubu ngubu umuturage umwana wo muri North Kivu wari wese ubwoko confondi mututsi muhutu muhunde munande bose biyemeje yuko bagomba kugarura umutekano n'amahoro muri kara karere akaba ariyo ntambara turi kurwana tumaze imyaka turwana bwana François kugira ngo amahoro agaruke muri kara karere sindibuze kurambirwa kugira ngo mbisubiramo nta ntambara y'ubwoko dushaka muri kara karere nta yindi ntambara dushaka intambara yo kurwana ubushonji yo kurwanya sous-development yo kurwana izindi ndwara zose ziri muri kara karere kandi hari byose byatuma umutekano ugaruka kandi development ikagaruka muri kara karere ariko kohereza abana bashobora kugira ubundi buzima kugira ngo bazane bateze intambara muri kara karere ntabwo ari ibintu burama n'umuntu usanzwe rwose ntabwo ashobora gukora ibintu nk'ibyo ngibyo cyangwa se yaba ari umusazi bwana François hari gupfa abantu benshi cyane muri zira ntambara ariko kubera egocentrisme kubera kwiyemera kubera gushaka ibintu bikurenze kubera gushaka kwereka abasponsor bawe ko ibintu ubishoboye ariko nabyo bitangiye kugaragara ko nawe ari mu marembera ko ibintu atagiye ubishoboye bwana François ira ntambara ni par défi Kagame ari kurwana par défi ntabwo ari kwirwana ngo kubera ko afite ubushobozi bwo kwirwana nta bushobozi akifite
kandi ntabwo ushobora kurwana n'abaturage ngo ubatsinde yaba ari mu Rwanda yaba ari muri Congo abaturage bose bararambiwe bashaka ko amahoro agaruka muri karakare rero president Félix Tshisekedi nawe yiyemeje yuko agomba gushyira tous les moyens possibles kugira ngo ahagarike ira agression ya RDF/M23 muri karakare akwariye impamvu rukubona zira ndege n'abandi basirikare bungu bari kuba deploye kandi bazakomeza kujya baza ari benshi na auto defense iri kuyorganiza ugashyira na FARDC malgré les résistances cyangwa se les trahisons zo muri FARDC na mauvaise organisation iri dans l'armée ariko quand le peuple ishaka kugera ku kintu ikiyangaje ikigeraho ntabwo ushobora gutsinda le peuple niyo waba ufite imbunda zihambaje cyangwa se imbunda za karabutaka niho rero tugeze ubu ngubu bwana François turi kurwana ariko turi kurwana kugira ngo amahoro n'umubano hagati y'abaturage kugira ngo twongere n'undi kugira intambara z'amoko kuzana intambara z'amoko kandi uri gushaka ibindi ibyo n'ubugome udafite urugero n'ubugome bubi cyane no kuba umuntu mubi cyane ku buryo nta qualification nimwe umuntu ashobora kugwa reba bari abana bose bwa na François bari gupfira hariya muri karakare muri zira ntambara zose bari gupfira iki kubera iki abantu bagomba kurwana uzi abantu barwana bataziranye ariko aba batuma ngo barwane nibo babaziranye abana bari kugenda gupfa ukibaza impamvu bari kujya gupfira iriya muri ya misozi muri amashyamba abana babakene abana bari bakene kujya mu mashuri bari bakeneye izindi development bari bakeneye ubundi buzima ukabohereza ngo kubera yuko ushaka kumvisha abandi bantu ko ari wowe nguzo kurwana intambara Bwana François nta muntu utsinda intambara y'abaturage ntawe nkubwiye ko n'igihugu kitwa Amerika kigihanganye ikigize gitsinza Vietnam intambara ya Vietnam urayizi iyo umuturage avuze ati ngo no ni no kandi iyo conscience yamugezemo biba yamugezemo turasaba rero barabategetse bose uko bashira ubwenge ku gihe yuko twebwe abaturage rero turarambiwe ira ntambara ntabwo ishobora gukomeza kuri kandi ngo tuzakomeza gupfa nk'ibimonyo tuzagira dukomeze kwidefana nk'uko uri defense ubu ngo uri kwidefa iri kwiinstalla muri karakarere urabona ko intambara imaze igihe ariko Goma ntirafatwa bwana François ndikubwira ko umunsi bakwinjiye muri Goma uzabona ibintu bizaba kone kibazo gikomeye cyane bombardement zo munsi RDF ishobora kubitaza umubare yafishije hariya abana ba rubanda bapfiriyemo hariya kubera yuko kubera ibibombe biri heavy bimwe byabatabye bene byagize gute kubera ko bose baye bari mu mapozisiyo bivanzemo na za n'ibikoresho n'amasasu n'ibiki byose ba kandi ngo batunguwe hari mu kitondo hakiri kare cyane rwose bapfuyemo benshi cyane kandi barabose n'abana ba rubanda mu bafashwe numvishije ko harimo n'inkomere hafi 47 harimo n'aba ofisiye harimo abitanze muri monisco harimo aba ofisiye batatu ubona ko iriya ntambagamo yo kujyanamo abana nka za zindi za bakabarebe cyagiye yafataga bahijakingaga indege hari Goma ikabatwara kitona bakatwara abana ba rubanda kujya gupfira mu maoperasiyo adashoboka iki canga mu by'ukuri urabona ko igiye gusiga ihekuye ababyeyi yabona avuga ngo ikibazo ni Kagame cyangwa n'abari ba generali bari kumwe nabo n'abahubwo ni ikibazo gikomeye cyane kubera iki batabona resange cyangwa danger barimo kwezamo abana ba rubanda cyane cyane ko barangije kubona ko FARDC yarangije kuzamuka muri puissance kandi bigaragara n'ibikoresho banaguze bataratangira kubikoresha ariko tukaba dufite umuntu udafite abatanie n'umuntu bita Hitler amaze gufata Europe yose yumvisha bidahagije ati na leta zunze ubumwe z'abasoviyete ndayishaka ariko wabonye ko barenze bamugarukana mugirana imbere acyumva ko akomeye ari uko bimeze ari ibyo arota Kagame ntaga kutisubiraho ngo yumve ko intambara munaniye nk'uko navuze mbavuge ni
umujenerali wese agira intambara ya nyuma arwana yayitsinda ko marishari yayitsinda agapfukama aba ari umuntu w'umugabo mu by'ukuri ukunda abanyarwanda ntiyakagombye kureka akaba mwiza intambara arimo cyane cyane ko nta cyerekezo mbona ahubwo minsi iri imbere ashobora kumugaruka niwe bwana François intambara ni ya nyuma Paul Kagame ari kurwana kandi birababaje yuko arimo kwicisha abana b'abaturage yaba ari bo muri mu Rwanda cyangwa se muri Congo kubusa intambara Paul Kagame ari kurwana ntiyigeze ayirwana na gato intambara zose yarwanye hari harimo ibintu byo kubeshya kuri manganya byo guturika byo ariko intambara ntagashobora kuyitsinda abantu bari determine kandi hamaze gupfa abantu benshi cyane muri zira iriya myaka 30 ishize kandi abantu bararambiwe bana Serge hamaze gupfa dukeneye ko hapfa abantu bangahe nanone kugira ngo intambara ihagarare dukeneye iki nanone kugira ngo dushisifye ko dukeneye amahoro hakenewe iki nanone kugira ngo umutekano umubano n'urukundo hagati y'abaturage ugaruke ese nta bundi buryo abantu bashobora gukora business se nta bundi buryo abantu bashobora kubaho atari buriye ni gute umuntu yamara imyaka 30 ku butegetsi nta kindi kintu akora atari logique gusa y'ubwicanyi ubwo se arabona ko koko ngo kugeza aho igiye kuzana zira ndege z'intambara kuzana abandi basirikare byari bikenewe koko kugira ngo amahoro agaruke muri karakarere nta bundi buryo bwari kubaho gushaka kwereka undi muntu ngo wuzi kurwana intambara uzi hari umuntu uzi kurwana intambara utarayipfiriyemo bwana Francis ubona ko atari Kagame uri gushaka kwiyahura nta bindi bintu afite cyangwa mu bwonko bwe nta yindi fason afite yo gukora ibi ibintu nibyo Felix yavugaga ati isanorgeyi aranabyiratana ko ari fezer de guerre Kagame anongeraho ngo iby'intambara Felix avuga ngo azabimbaze ngo njyewe ngo mbiziho cyane ufite experience akureba ibintu aramukuru Felix yamukuye ubona ko strategiquement yamukururiyemo imbere nka kumwe twabivuga tuti ni babavane ku mupaka babibareke babinjizemo hirya yo kure aho bazabakubita nta uvuga ngo barwaniye ku mupaka ngo ibintu ngo byaguye ibisasu byaguye mu Rwanda byaguye babinjije ndani bazabakubita rero nta n'ushobora kubatabara nta n'ushobora kugira icyo avuga kubera ko konge imyarwanya umwanzi kikizona ko strategi ku mafaridese yakoze ikintu kizima abandi bibwiraga wenda ngo barimo baratinya urugamba n'iki ariko kubakuramo imbere muri Congo bakajya kure y'iwabo ku buryo afite ayuma yo igorana noneho bagashobora rimwe na rimwe no gupara afite ayuma nk'ejo twarayibonye umusibejo abapatriote bakombata bashoboye gutwika korona y'amakamyo yari agemuriye ikicanga twarabibonye ibikamyo byatwitswe n'abaresista kandi ubu ni mbere y'uko bagera kicanga bikwereka ko uko binjiramo ndani niko bajya muri risike z'uko rafituma igorana n'abangaba batwitswe uyu munsi kiriya kirongo cyari cyaje tukibona amakamyo yanyuze ibunagana hari andi abandi bari binjiriye za cyumba hariya baza guhurira hafi za Tongo bazamuka kicanga urumva kuba nakakazi ufite amakuru na Fides yari yafite akaba ariyo mpamvu ubona mu rukerera rwose wasanze bakiri mu mapozisiyo atatu mashyashya bari barimo bubaka ariko Sikoyi yagize amateka bwana François Kagame ni umutesi ni umuntu bahaye icyo nakwita visa na passport yo kugira ngo akore icyo ashaka muri karakarere amara imyaka myinshi ari gukora ibyo yumva yifuza akorera bashebuja ariko hari ikintu
abategetsi nk'abariya bagomba kumva ni ibyo bita mu gifaransa les signes du temps. Iyo igihe kigeze cyo kuvuga ngo ibi bintu ntabwo bishobora gukomeza kuri umuntu uwo ari wese ufite ubwenge buzi kubona ibintu aravuga ati ngo biriya bintu ntabwo bishobora gukomeza kuri wibuke igihe cya Muzehe Kabila James Kabarebe chef d'état major reba ukuntu bamushyize mu ndege abasubiye mu Rwanda byarabaye bamushubije ku ngufu n'ubu ngubu Paul Kagame ashaka yuko yongera izindi prowesi ze ariko ntiyumve ko ibintu byahindutse ko kera abaturage bari barambiye ubutegetsi bwa Mobutu ariko ubu ngubu wabwira iki bari abaturage bamaze gupfisha abantu bangana kuriya muri kara karere kandi bazi na naho bituruka ubwo niyi ntambara warwana ngo uyitsinde muri iyo context Bwana François umuntu mu gifaransa baravuga ngo l'orgueil précède la chute. Kagamara cyumva ko abamutraininze, abamuhaye bura bushobozi, abamugize icyo ari cyo ubu ngubu, arumva ko ariko bizakomeza. Ariko ndakubwira magingo yanga, yagombye kumva ko hari ibintu biri guhinduka, kandi natabari yabyumva rero, azarangira nka Samuel Do. Mwana François ni kukugira yuko Kagame risque de finir comme Samuel Do. Hamaze gupfa abantu benshi. Turamusaba yuko kisasaret. Turamusaba yuko areka inzira ntambara. Kara karere kabayeho avant lui kazabaho même après lui ariko hari igihe kigeze kugera amahoro nibaze impamvu n'ukuntu kara karere kagize amahoro nabo naho ubundi sa fin izamera nk'iya Samuel Do kandi namba niba agikeka yuko abantu ari kumwe nabo ariko bazakomeza kumushyigikira nk'uko bakomeje kumushyigikira mbere ariko azamenya ko ari abantu bagira ubwenge nabo babazi ukuntu ibintu nk'ibyo biba bivamo Bwana François isi yagize intambara nyinshi tutangire ku ntambara za Vietnam urabe ukuntu zarangiye tujye ku ntambara za Iraq ya mbere turebe ukuntu zarangiye tujye muri Afghanistan urebe ukuntu zarangiye tujye muri Iraq ya kabiri urebe ukuntu yarangiye ujye muri Libya urebe ukuntu yarangiye uje muri Siri urebe ko nimeze uje muri ya Ukraine iriya yo uyu mwaka avana fenderane izabana we yarangiye ariko Kagame we arakeka ko akushobora gukomeza ira ntambara yo muri kara karere imaze imyaka 30 rero ubariya ruro rubyiruko barabajene muri kara karere nabo bagomba kumva yuko
batagomba kujya muri M23 cyangwa se muri RDF kujya bajye kurwanira ikintu kina pas de sens ikintu kidashoboka ntabwo FPR RDF ishobora gutsinda iriya ntambara bwana François bisubiremo na none ntabwo ushobora kurwana n'abaturage niba hari ikibazo cy'amoko muri Congo kizaba résolu sur le plan politique niba aricyo ashaka bwana François mpora mbisubiramo on peut organiser ou convoquer une conférence régionale ishobora ku résolva kiriya kibazo kandi kikaba résolu une fois pour toutes ariko kubeshya abana b'abanyarwanda gufata abana b'abagugwe abahima n'abakibonda abandi bose kubashyira ngo mu ntambara ngo ujye kurwana ngo kubabeshya ko hari une cause bari kurwanira ibyo uri kubabeshya kubera ko ibyo bintu bya se dépassé nta muntu ukirwanira ubwoko ubu ngubu les gens se battent pour des valeurs ako bakirwanira none ibintu by'amoko kujya kurwanira ngo uri umuhutu ngo uri umututsi ngo uri umutwa uri ki nta doesn't make sense bwana François hari gupfa abantu benshi tugomba gukora uko dushoboye kugira ngo iranambara ihagarare kandi abaturage bo muri biriya bice bafite leur droit yo kwidefenda nima mushyigikira l'autodefense kubera ko abari gupfa nibo nta wundi muntu uri gupfa nibo et l'autodefense est leur droit c'est leur droit kandi bagomba kwidefenda nuko mbibona bwana François murakoze cyane ni dosiye tuzagumya ni situasiyo tuzagumya gukurikira umunsi ku munsi nkuko nayo mvuga intimbi aka kanya amakuru nayo mfite y'ikicanga nuko ozarantu cyangwa mu nkengero za kicanga RDF yihishe muri 23 ibara igoswe bari n'abana ba rubanda bagoswe nkuko nakubwiraga nti option ebyiri bararwana bahashirire cyangwa bamanike hatagize igihinduka kuko umusada wari waje ku cyumweru no kuwa mbere skoya urangije ni ukuvuga ngo hakeneye abandi ibihumbi ntabwo birabagira uyu munsi kuko skoya zirabareba radari zirabareba kugira ngo uzongere kugira undi murongo uva mu Rwanda uzajye kugira ikicanga birafata ikindi cyumweru bari abana b'abanyarwanda bagotewe muri ziriya nkengero za kicanga urabona amaherezo ni ayahe niye nama wabagira ndetse nabo babohereza n'inama wabagira mu gusoza bwana François inama nabagira ni imwe amanike maboko bamenye yuko hari ubundi buzima atari buriye kandi barwanira umutekano barwanira amahoro aho kugira ngo baze batera izindi mvururu batera izindi za difficulty batera izindi ntambara batazi n'icyo bari kurwanira urubyiruko rwose ndarusaba yuko rureka iriya mirwano surtout bariya bari kuva mu Rwanda n'abari gukora za training mu Rwanda ngo babohereze muri ni mukore training mu Rwanda ni mugera muri Congo mwibyihorere mwigire muzana erega hari mirima hari mushobora ari ibintu byinshi cyane igihe hari umutekano wose ujye gupfira ibintu Kagame ashaka gatsiko ke kandi ari agatsiko kabi benefisi toujours ngo ujye gupfira ubusa nta koze irimo na gatoya ndasaba yuko bari abana barwanira amahoro n'umutekano igihe bageze muri Congo bamanuke amaboko bavuga bati ngo twebwe nta ntambara dushaka
kandi biintegre mu byabo nk'uko baya bimeze kuva kera ariko nibitamera gutyo ndakubwira bwana François barabana bajye upfubusa kwera ko ingufu ziri mu baturage volonté iri mu baturage détermination iri mu baturage na arme nimwe ni wayohereza ushobora kubatsinda urugero narwa hariya tugize muri Vietnam Irani Vietnam ya kabiri abakuru barabyumva abatoya batigeze bumva intambara ya Vietnam bagende basome ariko Irani ntambara yabaye intambara muri Vietnam murakoze bwana François kandi ndabashimira cyane kuba twari kumwe muri uyu munsi muri ibiganiro ariko iyi message rwose igere ku rubyiruko kuba bari kurwana bari kuza muri M23 bamenye ko ibihe byarahindutse nta gushora kurwanya umuturage ngo mutsinde murakoze bwana François murakoze cyane bwana Jacques Baraka mu izina rya umwe rikagushimire naye nasuza mvuga ngo banyarwanda banyarwanda kazi iki gihe ni igihe cyo kwitandukanya n'agatsiko kubera ko turimo kwibona ko Kagame na FPR barimo kwerekeza ku iherezo kandi kaba bigaragara ko ritazaba ryiza intambara yo muri Kongo keretse abatarimo kuyikurikirana ariko babagabo basuzuguye ngo naba scout ngo bariruka ndabamenyesha yuko bahekuye barimo gukubita RDF nk'uko bakubita abana bato akaba ari ikintu kibanje cyane kubona kuba tuza hano tuje kuvuga ibintu nk'ibi ariko kutabivuga nabyo ni ikindi kibazo tukavuga ngo iki ni igihe cyo kwitandukanya n'abari yabicanye ni igihe cyo kwitandukanya n'agatsiko kubera yuko nyuma y'ibi byose dufitanye urubanza na Kagame nabo bose bamushyigikira mwizi ntambara yashoyemo abana b'abanyarwanda kandi bikaba bizasiga umurage mubi ku banyarwanda mu karere ndetse cyetu tabibona Kagame yaba afite misiyo yo kuzasiga igihugu gishenye ku buryo yumva ko we igihe azaba adahari nta kintu azasiga inyuma banyarwanda kazi nkaba nabwira ngo mwitandukanye n'agatsiko mwe bohereza mwizo ntambara nongere ngaye bari abajenerali bose dufite badashobora gufata icyemezo abakoloneli badashobora gufata icyemezo ariko barimo koherezwa hariya inkeka ko wenda score nizigumya kubacurangira umuziki harimo bazashyira ubwenge ku gihe bakabwira sebuja bati nawe ngwino no wumva no muri ruhari ariko twe turabizi neza ko bariya ari mafia ikorera za mafia na za multi corporation companies kugira ngo bajye kwemoya gaciro muri Kongo ariko bikaba bigiye gushyirwaho iherezo aba nabasaba abanyarwanda ariko bagomba kwitondera ibi bihe turimo kubera kutazitandukanya n'agatsiko nyuma y'ibyo byose hari urubanza murakoze rero ibiganiro bya radio umwe na kadashira naho butaha